abanyamakuru bahuye n'ibihe bibazo, donc aduha ishusho rusange ubundi kuri tele bimeze gute. Noneho turi kumwe kandi na Julie Mahoro Niyingabira muri Minisante cyangwa Rwanda Health Communication Center, aradufasha kureba ese ubundi approach bakoresha ni iyihe, bagera gute ku binyamakuru byose kugira ngo babihe babihe amakuru nk'uko nababwiye muri wa murongo wa internews. Ni uburyo bwo kugaragaza uburyo bwo gufasha abanyamakuru kugera ku makuru ariyo, kandi kugera ku makuru ariyo tuzi ko ceno ahaturuka supply y'amakuru y'ukuri ni inzego z'ubuzima. Aratubwira rero approach bafite ni iyihe, noneho habeho no kubaza ibibazo no gutanga ibitekerezo uburyo byaba improved cyangwa shyirwa mu murongo nyawo abantu bose bakabona amakuru kimwe kandi ku gihe. Turi kumwe rero na Jean Aimé Kajangana wo mu rwego rw'umuvunyi, ashinzwe adufasha cyane muri access to information law, kureba ko yubahirizwa, kumenya ko twabonye amakuru. Aratubwira ese muri iki gihe bimeze gute amakuru. Abanyamakuru ntago bigeze bakomplaininga ko batabona amakuru. Ese niba barakomplaininze bihuye na covid, atubwire mu by'ukuri status uko bihagaze kugeza ubu ngubu. Undi muntu turi kumwe ni Jean Paul Ibambe, ni umunyamategeko inshuti y'abanyamakuru cyane. Ubwo rero wumva hajemo access to information law ni itegeko, turagira n'umunyamategeko nawe uza kutwunganira mu bitekerezo. So iki kiganiro kiri on record, n'abatabashije kujoininga kizabageraho. Recording yabo iraboneka nyuma kikirangira, namwe ndayibasangiza n'abandi banyamakuru batabashije kubana natwe, kuko ibyo tuganiramo ahangaha ni ibifitiye abanyamakuru ndetse n'umwuga w'itangazamakuru muri rusange akamaro, by'umwihariko kagamije kuhangana cyangwa se no kurwanya icyorezo cya coronavirus. Reka rero dutangire na Bernard Namata. Turakoresha iminota itari myinshi muri umuntu ufite presentation, nibura afata nk'iminota 10, udafite presentation nk'iminota 5. Tubwire muri make uko Bernard atangira tubwira muri make uko bihagaze kuri tele cyangwa se muri editorial rooms, byitwaye byagenze gute, challenges zihari ni zihe, ese news cyangwa se newsroom zabyitwaramo gute kugira ngo amakuru arusheho kugenda neza. Bernard, muranyumva? Yego, ndabumva. Yego, Mike ni yanyu. Murakoze cyane kumuye umwanya. Na presentation mfite, so ndaza kuvuga just off my head. Icya mbere ni ukuvuga ko icyorezo cyaje ari nta muntu cyiteguye, n'abanyamakuru rero ntabwo bari biteguye kumenya ese inkuru. Icya mbere kumenya icyorezo icyo ari cyo, umuntu kumenya ese covid bivuze iki. So bigitangira rero icyo nicyo cyabaye ikibazo mbere, abanyamakuru kumenya covid ni iyihe, bivuze iki, ese yandura ite, mbese bimeze bite muri rusange. So icyo cyabaye ikibazo mbere, kugira ngo umuntu amenye neza ukuntu ikibazo giteye n'amakuru, kubera ko ari ibintu biri scientific. Byari bitoroshye cyane kugira ngo umuntu akore inkuru cyangwa amenye n'ibyo yabaza, kubera ko biba bikeneye ubundi bumenyi. Ariko ngira ngo ibyo haciye nk'ibyumweru 2, icyumweru cya mbere ngira ngo tugitangira lockdown, twabonye ko RBC yabishizemo ingufu cyane kugira ngo itange amakuru. Tubona na polisi y'u Rwanda nayo ibishyiramo ingufu ku mbuga zose, babwira abantu irinde covid. So njyewe navuga ko bigitangira byaratugoye, kubera ko twari tutazi icya mbere icyorezo icyo ari cyo, no kumenya ukuntu mbese ibibazo umuntu agomba kubaza
n'abahanga bazi covid kugira ngo badusobanurire ese covid ni iyihe, bivuze iki ku munyarwanda, umunyarwanda yayirinda gute. Ariko icyo kibazo cyarakemutse kubera ko RBC yabishyizemo ingufu cyane ku buryo ngira ngo ubu umunyarwanda wese azi covid icyo ari cyo. Ariko njyewe nk'umunyamakuru icyo nabonye ni uko leta yabishyizemo ingufu cyane kugira ngo abantu bamenye amakuru kuri covid, ku buryo abanyamakuru babaye nkaho nta kamaro bafite, kubera ko n'ubundi RBC yashoboraga gutanga amakuru ari nta munyamakuru ukenewe. Mbese kwa kundi bazana Dr Sabine agasobanura, ubundi ibyo byakorwaga n'abanyamakuru, ukagenda ugashaka Dr Sabine akakubwira noneho ukaza ugasobanura. Ariko byabaye ngombwa ko RBC idushyira experts. So icya kabiri navuga ni uko iyo urebye ukuntu amakuru ya covid abanyamakuru bagenda bakora inkuru, ubona ko nka RBA cyari gifite ubushobozi bwo kuba nyine bari ahantu hose, kandi n'ikindi kuba bafite ubushobozi no kubona imyambaro bita safety gear, imyambaro ikenewe ugiye nko aho abantu ba covid bari. Twabonye ko bo byarashobotse ko nibo batanze inkuru ya mbere batwereka quarantine centers, abantu bari muri quarantine n'ukuntu bimeze. So aho ngaho rero ngira ngo abanyamakuru bigenga freelance, mumbabarire rwose gukoresha icyongereza, ariko abanyamakuru bikorera ngira ngo byarabagoye cyane no kubera lockdown, badashobora kugenda, batari biteguye nibura bafite ayo mayinite yo guhamagara, connexion. So ntabwo ari ibintu byoroshye cyane ku banyamakuru badafite ikigo gikomeye kugira ngo kibafashe. Icya gatatu navuga ni uko nyine kubera icyo kibazo cyo kuvuga ngo umunyamakuru ntabwo ashoboye kugenda, ntabwo atari ukuvuga ngo barabujijwe. Mwibuke ko abanyamakuru twagize amahirwe badushyirira mu bakozi batanga serivisi za ngombwa. So throughout abanyamakuru bashoboraga kugenda, ariko abenshi ntabwo bashoboye kugenda kubera ko badafite ubwo bushobozi bwo gushobora wenda umuntu kuba afite imodoka akagenda. So nubwo bari bafite uburenganzira bwo kugenda, abenshi byarabagoye. Wenda ikindi navuga ni uko bitewe n'izo mbogamizi turabona ko leta ariyo yahaye umwanya mwinshi mu itangazamakuru kuri covid. Ukabona ko abanyamakuru benshi ntabwo bakoze wenda n'iperereza ryabo kugira ngo bamenye ese bimeze bite. So ugasanga akenshi amakuru iyo umuntu akoze inkuru kuri covid, source ni imwe. Abanyamakuru bose ugasanga source ni bavuganye na Ministry of Health, bakavugana na Dr Sabine cyane, bikarangirira aho ngaho. So ugasanga ijwi rya wa muturage umunyarwanda usanzwe rirabura cyane muri iyi minsi kubera ko abanyamakuru batashoboye kubegera. Of course icyo nacyo ari ikibazo cya covid, kugira ngo babegere bababaze ese bimeze bite, ubu covid murayumva, byifashe bite. So turabona ko ubu ngubu icyo nizera ni uko wenda ubu ngubu kubera ko ibintu byahindutse, moto zasubiye ku muhanda, imodoka ziragenda, abanyamakuru bari bushobore kwegera abaturage bababaze ese bimeze bite. Ngira ngo icyo kintu ni icyangombwa cyane.
wenda naba ndekeye aho nkaza kwakira ibibazo murakoze cyane. Murakoze cyane Bernard, murakoze cyane ku bitekerezo utanze ndetse no gutanga ishusho ngari, ngira ngo abantu bashaka gutanga ufite ikibazo igitekerezo, hari akamenyetso ka raise hand k'ikiganza, ushobora kugakandaho leta mbona ko hari igitekerezo uze kuza guhabwa umwanya cyangwa se ikibazo kibaze, ariko hari naho no kuri chat ku ruhande hari anatangiye kwandika, ushobora gukomeza gutangaho ibitekerezo. Ndagira ngo rero twakire Ibambe, Maître Ibambe Jean Paul, atubwire se urumva hari amabwiriza, hari abayashyira mu bikorwa kugira ngo umunyamakuru abone amakuru ariko abe na safe cyangwa se ye kugongana n'amategeko, byagenda gute? Mu minota nk'itanu amagambo make, nagira ngo tumuhe umwanya atubwire uko byifashe. Murakoze. mwakoze kumpa ubutumire, mwakoze no kumpa ijambo, reka mbasubize mwese abo turi kumwe muri kino kiganiro. navuga ko ari cyiza kubera ibihe turimo, ndetse ugomba kuba umeze cyangwa se ukora. Ni byiza ko abantu baganira ku mwuga n'ibibazo bishobora kuba birimo cyangwa se ibisubizo. Kuko rero ku ijambo bari bampaye niko twabiganiraho, nagira ngo wenda ngewe ubwo ndasa nk'uganisha cyane ku bintu bijyanye n'amategeko nk'uko Christophe yari abivuze. Icya mbere nagira ngo mvuge ni uko muri ibi bihe bya covid na lockdown, niho hantu navuga ngo mu gihe cya vuba nimba ngewe ubwanjye nabona natekereza, twabonye abanyamakuru benshi bagongana n'icyitwa n'amategeko, bagongana n'amategeko, kubera ko hagati mu byo narebye, hagati y'itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatatu kugeza kuri 28 z'ukwezi kwa gatanu, hari abanyamakuru bagera mu 10 bagiye, ukumva yafashwe, arafunze, bamwe baracyanarimo. Ahanini uburyo ubona wabihuza wenda no ku mabwiriza ya lockdown cyangwa se amabwiriza yashyizweho nyine yo kwirinda kino cyorezo cya covid. Barenze ku mabwiriza, biyise abanyamakuru atari abanyamakuru, bakoze ibibujijwe mu gihe cya lockdown. Tubara abanyamakuru bagera mu 10 nibo nabashije kubona. Ni ibihe rero bikomeye cyane ku mbuga bitangazamakuru ndetse n'ubu burenganzira bwo kubona amakuru, kubera impamvu navuga ebyiri. Iya mbere ni uko hari abagiye bafatwa cyangwa se bagiye bagongana n'amategeko bagerageza kugira ngo bagere kuri accessinga ya makuru, kugera kuri source of the information. Bagiye gutara amakuru. Niba umuntu akora kuri televiziyo, ntabwo azakora amakuru ari iwe gusa, bizaba ngombwa ko agenda akajya gutara amakuru ahantu runaka. Icyo ni icya mbere. Ariko ugasanga wenda hari aho yabikoze ariko ntiyubahiriza amabwiriza ateganijwe, cyangwa se ushinzwe kugenzura ko ayo mabwiriza yubahirizwa ntabwo abona ko ari ngombwa ko agera kuri source of information cyangwa se aho agomba gukura ya makuru. Ni kimwe. Icya kabiri, buriya iyo umunyamakuru abaye detained cyangwa se afunzwe,
ntabwo ari we wenyine uba ubuze uburenganzira, ahubwo na ba bantu ya public, ba bantu bakurikira ibyo atangaza, ba bandi nyine abagenerwa bikorwa by'umunyamakuru yakoze, abakurikira amakuru, nabo burya hari uburenganzira bwo kubona cyangwa se kugerwaho amakuru baba babuze, kuko wa munyamakuru niwe babagezagaho. Kuko umunyamakuru atari inkuru ntabwo ari ukugira ngo wumve, ntabwo iyo umunyamakuru agiye gusaba amakuru aba agiye kuyasaba kugira ngo yamenye gusa, ahubwo we aba afite abandi bantu agomba kujya kuyashyira. Ahangaha akaba ari nayo mpamvu nkeka ko buriya nk'iyo tuje muri itegeko ryerekeye kubona amakuru, usanga hari umwihariko abanyamakuru babona ku bijyanye wenda n'igihe ntarengwa cyo kuba umunyamakuru yahawe amakuru yasabye. Kubera iki? Kubera ko aba agambiriye kujya nawe kuyageza ku bandi cyangwa se kuyatanga. Ku bijyanye rero nyine n'ibi bihe nk'uko nari ndimo mbivuga, ni igihe umunyamakuru aba agomba kwita cyane ku mutekano we. Umutekano mu buryo bubiri, hari umutekano nyine bwo kwirinda kugira ngo kurinda ubuzima bwe nyine nk'undi muntu wese, kugira ngo urumva niba abantu bamwe bari muri lockdown bari mu ngo zabo bagumye mu rugo, we kubera umwuga we akaba yemerewe gusohoka akajya gutara amakuru kugira ngo aze no kuyatangaza, afite ibyago byinshi byo kuba yakwandura. Aba agomba kurinda ubuzima bwe, icyo ni kimwe, ariko kandi aba agomba no kurinda noneho umutekano we, agerageza kubahiriza amabwiriza mu buryo bwose bushoboka, kuko kutabyubahiriza bishobora gutuma agongana na ya mategeko, noneho akaba yagira ibibazo, umwuga we ukagira ibibazo, abagenerwabikorwa be bakabura amakuru. Kandi mu by'ukuri icy'ingenzi cyari cy'uko agera ku makuru, yamara kuyageraho akayatangariza abandi. Ntabwo rero nshaka gufata iminota myinshi, wenda naza kuza kugira ibindi bintu mvuga wenda mu gihe cy'ibibazo n'ibisubizo. Nirinze wenda kwinjira mu itegeko ryerekeye kubona amakuru, nkeka ko wenda benshi mu banyamakuru bararizi, cyangwa se n'urwego rw'umuvunyi ushobora kuza kugira icyo bitubwiraho. Nashakaga kugira ngo mbasangize ahanini ko muri ibi bihe bya covid aribwo twabonye umubare munini w'abanyamakuru bagiye bahugira ibibazo by'amategeko, cyangwa se bagongana n'amategeko, cyangwa se bakurikiranwaho kwica amategeko. Nta na rimwe mu gihe kingana gutya twigeze tugira mu myaka ya vuba mu Rwanda abanyamakuru bagera mu 10 bagiye bafashwe bakaba bafungwa iminsi runaka cyangwa amasaha runaka. Mwakoze cyane Maître Ibambe. Ndagira ngo duhite duha ikaze Jean Aimé Kajangana atubwire ese ubundi ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko ryo kubona amakuru muri iyi minsi ya COVID-19 impinduka zabaye izihe. Kajangana, niba mutwumva mwafata umwanya, ijambo ni ryanyu. Mwakoze Christophe, n'abandi niba munyumva ndabaramukije, abo duhuriye muri iki kiganiro bashobora kuza kugikurikirana. Uyu mwanya mwateguye ni mwiza, kandi bishimiye yuko natwe mwateguye yuko twagira icyo tuvuga mu kiganiro nk'iki ngiki. Ntatinze rero nagira ibyo mvuga, hari ibyo nari nateguye ariko nkabona abambanjirije nabo hari icyo babivuzeho, ibyo ndabica hejuru. Ikindi ntabwo ndi bwinjiye mu itegeko ryose ryerekeye kubona amakuru, kereka igihe hagira ugira ikibazo abaza gisaba yuko twinjira mu itegeko twarisoma, kuko ndarifite hafi. Ariko ndashaka kuvuga kuri COVID-19 na access to information. Hari ababivuze yuko abanyamakuru bari mu bantu cyangwa se itangazamakuru ryagizwe rumwe mu nzego zahawe pass yo kuba
bakomeza gukora mu gihe cya lockdown, abantu twese twari mu ngo. n'abaciye mu ijambo ababasha gushyiraho video mu gihe barimo bapresenta byaba byiza. Yewe ndabona mbibasha, niba mushobora kumbona, ndabaramutsa noneho n'abareba namwe mumbona. Nari ntangiye kuvuga yuko itangazamakuru mu gihe cya lockdown byahawe umwanya wo kuba byakomeza gukora, uretse yuko nk'uko n'amata yabivuze habayeho imbogamizi yo kugira uburyo buhagije bwo kugira ngo abanyamakuru bashobore kugenda. Abari babishoboye barakoze, abandi mbona hari ahantu ahubwo itangazamakuru professional ryamizwe n'icyitwa social media muri iki gihe, kubera ko sinzi niba ari assessment yanjye, ariko social media yatanze amakuru menshi kurusha ibinyamakuru dusanzwe tuzi, kubera ko amakuru abantu babonaga kuri WhatsApp, muzi itangazo rya Minisante n'ibindi byose byagendaga bizenguruka, cyane cyane ko social media yakoreshwaga cyane kubera ko abantu bari mu ngo. Nkaba rero mbona yarakoze cyane. Ngarutse kuri COVID-19 na access to information na lockdown, navuga yuko aho bihurira na access to information nuko nubwo hari abanyamakuru hari abashoboraga gukora, ntabwo nashoboye kuvugana na benshi kugira ngo menye ibibazo bagize cyangwa se niba barageze ku makuru uko babyifuza, ariko nshobora kwantisipa nkavuga yuko hashoboraga kubaho imbogamizi yo kugongana n'amakuru yitwa amakuru y'ibanga ategekanywa n'itegeko ryerekeye kubona amakuru, kubera ko iki cyorezo ni icyorezo cyabaye kijyanye n'ubuzima, ni indwara, kandi amakuru ajyanye n'ibijyanye n'indwara ashobora kugongana n'ingingo ivuga yuko amakuru areba ubuzima bw'umuntu bwite adatangazwa igihe nta nyungu rusange ihari cyangwa se nyir'ubwite atabishaka. Icyo rero kikaba cyashoboraga kuba imbogamizi, kuko amakuru abantu bataraga ni amakuru yavugaga ku burwayi, ku ndwara. Ibyo rero bishobora kuba byarabayeho. Ikindi ni uko icyorezo nk'iki ngiki mwarabibonye ko hazamo inzego z'umutekano, ni ukuvuga yuko ibijyanye nacyo umuntu atabyitondeye ashobora no kugongana n'amakuru ashobora guhungabanya umutekano w'igihugu. Nk'uko mubyumva, wenda bo mu nzego z'ubuzima bari babifite hafi cyane, ariko nibaza yuko amakuru atashoboraga gutangazwa uko yakabaye cyangwa se ngo ashyirwe hanze yose kubera impamvu z'umutekano. Nk'uko mubyumva, hari amakuru ashobora gutangazwa wenda ashobora no kuba atarimo ukuri, akaba yatera impagarara mu baturage. Ariko nanone iri tegeko riragaruka rikavuga yuko hari amakuru atangazwa urwego rubyibwirije. Muri ayo makuru hakaba harimo amakuru yashoboraga gutangazwa muri iki gihe. Turebye ku rutonde rw'amakuru bene nk'ayo ngayo, hari aho tubona uretse n'ibivuga ku ndwara yari iriho muri rusange, hari n'igikorwa cyabagaho cyo guha imfashanyo abaturage. Kandi abasoma rino tegeko, iyo ugiye kureba rya teka rya minisitiri rivuga amakuru atangazwa, bavuga ibijyanye n'imfashanyo yatanzwe n'uburyo yatanzwe, ayo makuru agatangazwa. Ibi hari aho nabibonye mu itangazamakuru bavuga yuko byakozwe hamwe neza ahandi nabi,
nk'uko byumvikana ibikorwa byose nk'ibyo ngibyo ntabwo byapfa kuvuga ngo birakorwa neza 100%, ariko icyo ngicyo nacyo cyariho. Icyo navuze cya social media cyatanze amakuru cyane, kubera ko hari byinshi abantu batangazaga biyicariye mu nzu, bikaba byaragize uruhare rwiza, aho abantu babonaga amakuru kandi bari mu nzu ufite telefone yawe gusa. Ariko nanone hari uruhare rubi byagize cyangwa byashoboraga no kugira, kubera ko byari byoroshye yuko ufata ifoto yawe ayinyanyagiza kuri social media nkavuga yuko runaka bamusanganye indwara kandi atari byo. Ibyo rero byafatwaga nk'amakuru. Murabizi yuko umuryango nyarwanda cyangwa se wenda n'abandi utandukanya media iyi tuzi itangazamakuru na social media bitoroshye. Muzi ukuntu tubyita ukuri, ibintu byose tubonye bizenguruka kuri WhatsApp, bizenguruka muri social media muri rusange. Muri iki gihe rero tubona amakuru yaratanzwe, kubera ko nta bibazo byinshi twakiriye by'abanyamakuru batwiyambaza bavuga ko hari aho bimwe amakuru. Icyo gihe turavuga ngo wenda yaratanzwe, cyangwa se nuko n'abanyamakuru bakoraga icyo gihe atari benshi ku buryo bitatumaga bazenguruka. Ariko ntibyabujije yuko twakira ikibazo kimwe cy'umunyamakuru. Nabwo ni muri iki gihe twari kuguma mu rugo byari bimaze gufungurwa ku nzego zimwe na zimwe. Hari umunyamakuru watugejejeho ikibazo cyabanje kugorana, ndavuga ku ruhande rw'abasaba amakuru n'abayatanga. Nkaba ngira ngo ahangaha mpatinde, kubera yuko turimo kuganira cyane cyane n'abanyamakuru. Ndibaza kuretse ngewe na mugenzi wacu wavuye muri RBC, abandi benshi ari abanyamakuru. Nkaba ngira ngo ahangaha mbabwire yuko hari abanyamakuru bafata access to information law bakayikoresha nabi, ku buryo bishobora kubabera imbogamizi nabo ubwabo. Kuko winjiye ahantu ugasaba amakuru ku buryo buhutaza, ushobora kwimwa ayo makuru ukabyita ko ari uburenganzira bwawe bwahutajwe. Impamvu bitinzeho nuko icyo kibazo twabonye cyajyaga kujya muri uwo murongo, ku buryo byasabye yuko duhagararamo hagati. Uwasabwaga amakuru tumubwira yuko ashobora kwakira umunyamakuru muri ubu buryo, uwayasabaga nawe tumubwira yuko ashobora kuyasaba muri ubu buryo, ku buryo wasangaga habayeho ikibazo cyo kuba umuntu yahutaza undi, cyangwa se abantu bananirwa kumvikana. Kandi mu by'ukuri ikibazo cyabaye iyo behavior yusaba cyangwa yutanga amakuru. Mu byinshi nabonye benshi babigarutseho, ntago nginjiyemo cyane, ariko muri rusange mbona amakuru yaratanzwe, kubera ko abanyarwanda nk'uko Namata yigeze kubivuga, ubu ngubu abanyarwanda benshi dushobora kuba tutazi COVID-19 scientifically, ariko turayizi muri make ugereranyije n'igihe yagereye mu Rwanda cyangwa se yatangiye kuvugwa n'igihe gishize, kugira ngo abanyarwanda babe bazi yuko umuntu yitsamura yikinze, upfuka umunwa, kutaramukanya. Hariho ibintu tubona bimaze kuva mu mico yacu, ku buryo twavuga yuko ari uko twabibwiwe na media. Abantu bari mu nzu bose, nta handi washobora gukura amakuru. Aba navuga yuko kuba tuzi COVID-19 ari uko twayibwiwe n'itangazamakuru. Kuba barayivuze ari bake ariko bakayivuga cyane, kuba inzego za leta nazo zaribwirije zikajya zitanga amakuru, nkuko Namata yabivugaga yuko twabonye amakuru from the source. Ntabwo yabaye ishene yuko byashobokaga yuko hari umunyamakuru ugenda akavugana na Minisitiri w'Ubuzima
ariko yajya kuyatangaza we akagira uko ayagoreka. Twagize amahirwe rero y'uko inzego za leta zatanze amakuru muri rusange, kandi gutanga amakuru nka information zigezweho, ariko nanone gutanga amakuru mu rwego rwo kwigisha, kubera ko bakanguriraga abaturage ibijyanye na covid, uburyo bwo kuyirinda nuko iteye. Sinzi niba ibyo mvuze bihagije cyangwa se niba mvuze byinshi, ariko kubera ko hari iminota mbona nka 20 hafi tugifite, ubwo niba ngombwa ko hari ikindi bikenerwa ko nsobanura, nanone muraho umwanya gusobanurira. Murakoze cyane, ngira ngo muraza kugaruka mu gihe cy'ibibazo n'ibitekerezo, kugira ngo twihute twakire Julien Mahoro Ningabira muri RBC na Minisiteri y'Ubuzima, atubwire ese ubundi bakoresha batanga amakuru gute, channel ya supply y'amakuru imeze ite, ese babona bagera ku binyamakuru byose, batwara gute cyangwa se bakira bate abanyamakuru, ko hari abavuga ko inzego z'ubuzima zishyira imbere cyane ibinyamakuru bimwe, ibindi bikabura amakuru. Ibyo byose abitubwireho mu minota nk'itanu cyangwa 10, ubundi dufungure ibibazo n'ibitekerezo. Murakoze. Murakoze Christopher, sinzi niba munyumva ariko ndakomeza mvuge. Nagira ngo turakumva neza Julien, turakumva neza. Nagira ngo rero mbanze mbashimire cyane kubw'iki gitekerezo mwagize cyo kuduhuriza hamwe kugira ngo tuganire. Nshimire mwese mwaje kuri iyi webinar tugahura. Ndashimira abavuze mbere yanjye, Banana Mata, Maître Ibambe na Kajangana. Mbasuhuje rero jyewe ndi Kirehe, niho ndi gukorera muri iyi minsi, hashize ibyumweru nka 2 no twagiye gukorera, kubera yuko murabizi neza ko aka gace kari kamwe mu haturukaga abarwayi benshi mu minsi yashize. Nkaba rero ariho nagiye gukorera, ubu ngubu ndiho turi kuvugana ndi. Ntarakomeza nagira ngo mbasabe sinkiriho video kuko ntabwo mfite connection iri stable cyane. Nimba bitababangamiye ndakomeza nkoresha uburyo gusa. Nta kibazo mwakomeza. Yes. Icya mbere nagira ngo mvuge, nagira ngo mbashimire abantu cyane cyane bari muri sector y'itangazamakuru, kuko twakoranye, ngita ko twakoranye neza. Iyo igihugu gitewe nk'uko cyatewe na coronavirus, isi yose igaterwa, icyo duhita twactiva ni icyo twita risk communication and community engagement. Ni practice ituma abantu bigishwa, igatuma bahindura imyifatire ndetse bakanahabwa amakuru ahagije kugira ngo n'ibyemezo bafata byo kwirinda babifate bashingiye ku makuru y'impamo, kandi amakuru mazima baba bagejejweho binyuze muri media zose, sitangazamakuru gusa n'ubundi buryo bwo kumenyesha amakuru buba bwakoreshejwe. Abanyamakuru rero cyangwa se sector ya media ni tool cyangwa se ni sector ikomeye cyane kuri Minisiteri y'Ubuzima cyangwa se no ku gihugu muri rusange, kuko ibiba bikenewe cyangwa se inyigisho ziba zikenewe gutangwa muri community zinyura mu itangazamakuru bikoroha ko zigera ku bantu benshi kandi mu gihe gitoya. Coronavirus yaje idutunguye, ngira ngo na Mata niwe babivuze atangira kuvuga. Ntabwo yatunguye gusa abanyamakuru, ahubwo yatunguye isi yose. Murabibona ko n'ubu ngubu n'abashakashatsi baracyakomeza gushakashaka, uyu munsi bakavumbura bimwe, ejo bakavumbura ibindi. Uyu munsi ukumva baravuga bati imiti igeze gukoreshwa kera ishobora kongera igakoreshwa ikavura coronavirus, nyuma abandi bashakashatsi bakaza, mbese ugasanga nta kintu gihari cy'ihame cyari cyajyaho ku bijyanye n'uburyo bwo guhangana coronavirus, kubera ko abantu bagishakisha, abantu bakivumbura byinshi kuri iyi ndwara.
gusa icy'ingenzi cyakomeje kuvugwa cyangwa se ubutumwa bw'ingenzi twakomeje gutanga haba mu Rwanda haba no mu bindi bihugu byo ku isi ni ibijyanye no kwigisha abantu uburyo iyi ndwara yandura no kubigisha by'intantandu ko iyo ubwiye abantu ko indwara yandura buryo n'ababwira uburyo bayirinda. Izo message ebyiri nizo zanyuze mu itangazamakuru cyane. Impamvu rero nshimira itangazamakuru ni uko byadufashije kwigisha abantu ibyo ngibyo, uburyo indwara yandura n'uburyo abantu bashobora kuyirinda. Uyu munsi navuga ko dufite ibintu by'ingenzi cyangwa se pillars eshatu z'ingenzi tunyuzamo ubutumwa tubwira abantu kwirinda. Icya mbere ni ikijyanye n'uko abantu bakwiye kwambara masike cyangwa se agapfukamunwa. Ibi ni uko abantu bakwiriye kumenya yuko gukaraba intoki kenshi n'amazi meza n'isabune ari igikorwa cy'ingenzi mu kwirinda gukwirakwiza ubwandu bw'iyi ndwara cyangwa se mu kwirinda kuba wakwandura. Icya gatatu ni icyo twita social distancing cyangwa se kutegerana n'abandi bantu, kubera yuko uburyo indwara yandura iyo unyuze muri ibyo bintu bitatu mu by'ukuri ukabyubahiriza neza n'ibindi bishamikiyeho birumvikana, ariko ugabanya risike, ntabwo navuga ko uzikuraho burundu, ariko ugabanya risike yo kuba umuntu yarwara. Ibyo byose rero kubyigisha abantu bisaba gutanga ubwo butumwa bwa behavior change. Uyu munsi gukaraba intoki bifite urundi rwego byagiyeho kubera ko twagiye tubyigisha abantu cyane kandi dukoresheje itangazamakuru. Kwirinda kwegerana n'abandi bimaze kugira urwego rwa acceptance cyangwa se abantu bamaze kubyemera no kubyakira nk'aho ari umuco wacu, kurenza urugero byari biriho mbere y'uko tumenya COVID-19. Mbere ntabwo nzi ukuntu byari kugaragara iyo umuntu aza kugusuhuza akaguhereza umukono ukamwangira. Uyu munsi biri accepted, n'umuntu ashobora kwibagirwa akaza kuguhereza umukono ashaka kugusuhuza, ariko wamwibutsa ko turi mu bihe bya coronavirus akabyakira, ugasanga hari urugero rw'imyumvire rwahindutse. N'ibindi byinshi. Reka rero mpita nsimbuka njye ku kijyanye n'uburyo twatangaje amakuru. Nifuzaga kugenda mvuga no ku bintu abandi bambanjirije bavuzeho. Banana Mata yavuze ikintu cyiza cyane, kandi mu by'ukuri nanjye nabonye ko gutangaza amakuru ahanini byakozwe n'inzego za leta kurusha uko byakozwe n'itangazamakuru, kandi ubundi ari ryo ribifite mu nshingano zaryo. Ariko byari ngombwa kuko icya mbere mu gihe cy'icyorezo nk'iki ngiki mwarabibonye yuko hanavuka amakuru y'ibihuha, rumors. Ntabwo mu by'ukuri nahita nkubwira ngo niki kibitera, ariko hari abantu baba bashaka icya mbere baba bashaka kumenyekana kuko ibihuha byinshi byagiye binyura kuri za social media, kandi iyo ibintu nk'ibyo binyuze kuri za social media bituma abantu wenda bagira za viewership, bakagira aba followers benshi n'ibindi nk'ibyo. Ariko nanone no gushaka kumva umuntu yakreya umutuzo muri we, akumva ko ibyo afiteho access bifite akamaro mu kurwanya cya cyorezo. Nk'urugero, iyo umuntu agiye kuri social media akavuga ko kunywa indimu n'amazi ashyushye bivura COVID-19, burya mu buryo bumwe cyangwa ubundi nawe aba yihaye umutekano, avuga ati umutekano udafite aho ushingiye, ariko avuga ati ibyo ari byo byose ibi bintu abantu ntibabyemera, kuko harimo n'ababyemera nawe akabifata nk'aho ari ibintu bishobora kumugirira akamaro, bigatuma spreading rumor mu buryo nk'ubwo ngubwo nyine. So inzego rero za leta cyangwa se Minisiteri y'Ubuzima cyane cyane mwabonye ko ariyo yabaye source ya information mu buryo bwinshi, mu buryo bunini, ariko cyane cyane hatangazwa imibare y'ababaga banduye, imibare y'ababaga bakize. Unfortunately mwabonye ko twamaze no kurikotinga imibare y'abitabye Imana bazira COVID. Byari byiza cyane kumva twagira control y'ahantu hamwe dutangariza izo information kurusha uko twabishyira habonetse hose buri wese akabitangaza mbere y'uko Minisiteri y'Ubuzima ibitangaza.
ariko kubera ko twari tuzi ko information itanzwe n'urwego rw'ubuzima mu Rwanda ari information nzima kandi yizewe, twumvaga ariyo yonyine ariko ariyo yatangaza ayo makuru mbere, noneho n'ibindi bihuha byaza bishaka kuvuguruza information yatanzwe binyuze kuri Minisiteri y'Ubuzima bigahita bivuguruzwa kubera ko information abantu bose babaga bazi aho bagomba kuyikura. Ikibazo rero cyagaragaye mu kusangiza amakuru ni uko tutabashije kugera ku bitangazamakuru byose, ariko nko mu ntangiriro twaragerageza mu buryo bwose bwashobokaga, dukorana n'itangazamakuru ryo mu Rwanda tutarobanuye, tutavanguye, dukorana n'itangazamakuru ryinshi ryo mu karere nta kurobanura, abashakaga amakuru bose tukabagerageza kuyabagezaho, ndetse n'itangazamakuru mpuzamahanga. Abo bose bashakaga amakuru kandi tukagerageza kuyabaha, ariko uko iminsi yagiye ihita n'uko akazi kagiye kiyongera, ntabwo twabashije gukomeza kugenda tugabanya abantu, duha amakuru abantu ko bayifuzaga. Urugero nabaha ni uko nk'ubu ngubu wenda ni presence mbere, ariko ndatekereza ko Christophe yabikoze webinar ijya gutangira. Nk'ubu ngubu nshinzwe imikoranire n'itangazamakuru, media relations muri RBC, ariko kubera ko akazi tuba dusabwa gukora ari akazi kenshi, rimwe na rimwe umuntu yisanga yatangiye no gukora ibindi bituma noneho n'akakandi yarashinzwe atagakora neza. Urugero nabaha nk'uko ubu ngubu ndi gukorera akazi ku Rusumo. Akazi mfite ku Rusumo ntabwo kajyanye cyane mu by'ukuri ni itangazamakuru, kubona amakuru y'ubuzima, ariko kubera ko muri iyi minsi ahangaha ariho nkenewe, bituma noneho n'abanyamakuru badukenera batatubona uko batwifuza. Cyo koza ntabwo ari ukuvuga nanone ngo tuba twabatereranye ku buryo ushatse amakuru wese agomba kuyabona. Rero icyo kibazo cy'uko hagiye habaho inshingano zitandukanye, deployments zitandukanye, assignments zindi zitandukanye, iki ni icyorezo cyateye igihugu, ntabwo cyateye Minisiteri y'Ubuzima gusa, byatumye mu by'ukuri kuhaza ibyifuzo by'abanyamakuru twatangiranye nako mu kwezi kwa gatatu, mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu, gusa naho kugenda kugabanyuka. Abanyamakuru bashaka amakuru bagatinda kuyabona cyangwa se ntibanayabone atoro. Icyo kibazo cyabayeho, ariko twihutishe kugira ngo twakire ibibazo n'ibitekerezo mu minota mike isigaye. Reka nsoze. Ibyo twakoze dutekereza ko byafashije cyangwa se bizafasha dukomeza kubikora itangazamakuru. Unfortunately ntabwo twigeze tubona feedback cyane. Twatekereje yuko nubwo coronavirus yagabanya umurego, hari byinshi bizahinduka. Ntabwo tuzakomeza kubona ama press conference bicara ahantu hamwe bakaza bakabaza ibibazo nk'uko twari dusanzwe tubikora, ahubwo twatekereje ikintu cyo kudevelopa content tukayishyira disposition y'abanyamakuru, hanyuma bakayikoresha nk'iyabo, bitabaye ngombwa ko duhamagara za press conference, ahubwo tugakorana n'amasosiyasiyo y'abanyamakuru tukamenya icyo bifuza kubaza, tukaba twakoresha umunyamakuru umwe muri bo akaza agakora interview y'ibyo bibazo byose, then footage cyangwa se content tukayiha abanyamakuru bose bakayikoresha, ariko tutagombye gukora ama press conference n'ibindi bituma duhuriza abantu hamwe, kandi aricyo turi kwirinda muri iki gihe. So numva nasoreza aho ngaho, ibindi wenda bidasobanutse abo turi kumwe ku rubuga bakaba babaza ibibazo tugasubiza. Murakoze cyane. Niba hari umuntu ufite ikibazo ashobora gukanda kuri raise hand ukamuha umwanya, cyangwa se ukakora unmute ukabaza. Byaba byiza uvuze uwo ubaza ikibazo mu bapanelist cyangwa se mu bantu baduhaye ibiganiro.
niba hari ufite icyo ashaka kubaza gusobanuza cyangwa se inyunganizi yakora unmute. Muranyumva? Okay, turakumva. Muranyumva? Ubaye umwanya. Nitwa Valence Hagumimana. Yego. Ndi umunyamakuru wa Energy Radio ikorera mu majyaruguru y'u Rwanda. Yego Valence. Nifuzaga kubaza by'umwihariko umaze kutugezaho ikiganiro aka kanya ukora muri Minisiteri y'Ubuzima. Mu by'ukuri nibyo hari ingamba zitandukanye Minisiteri y'Ubuzima ikomeje kugenda ishyiramo imbaraga mu rwego rwo kugira ngo abaturage ndetse n'abanyarwanda muri rusange birinde icyorezo cya COVID-19. Ariko urimo urareba ugasanga hirya no hino mu cyaro abaturage ntabwo barabyumva neza, dore ko muri iyi minsi ingendo ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye byafunguwe. Hari abahise babifata nk'aho icyorezo cyarangiye mu gihugu, uretse kuba bumva amakuru iyo za Rusizi na hehe ngo bari mu kato, ariko mu by'ukuri kuba noneho mu cyaro ingendo hari aho zafunguwe mu ntara zitandukanye. Minisiteri y'Ubuzima igiye gukora iki? Igiye gushyiramo izihe mbaraga kugira ngo abaturage bataza kwirara nubwo hari ibikorwa bimwe na bimwe byafunguwe? Murakoze. Julien, wagira icyo uvuga kuri iki kibazo? Valence Hagumimana arakoze. Ndagisubiza mu magambo makeya. Icya mbere ni uko burya kwigisha ruguhozaho. Avuze ko hirya no hino mu byaro harimo abaturage batarumva neza ingamba zo kwirinda, kandi nibyo, ariko tuzakomeza kwigisha, kandi uburyo bwo kubigisha burahari, burakomeza. Ngira ngo twe gukomeza gufata iki cyorezo nk'aho ari inshingano za Minisiteri y'Ubuzima, ahubwo dukorane namwe n'itangazamakuru, mudufashe kugera kuri abo baturage, mudufashe kubaha mesaje zo kwirinda, kandi mudufashe no kuzinfosinga, kuko ni kimwe mu byo itangazamakuru rishobora gufasha secteur public cyangwa se inzego za leta, ni ugufata za nyigisho z'ubwirinzi, hanyuma abanyamakuru bakazigeza kuri abo bose bazigenewe, no gukurikirana ko bazishyize mu bikorwa. Kwigisha tuzabihozaho, kandi impinduka zagenda ziza gahoro gahoro, ntabwo zahita ziza aka kanya. Murakoze. Ikindi kibazo, ufite ikibazo? Okay. Yes. Francine. Murakoze. Angiye ikibazo cyanjye ndakibaza umunyamategeko Maître Ibambe. Hari abantu yavuze abanyamakuru bafashwe muri iyi minsi ya COVID. Muri bimwe mu byo bagiye babarega harimo inyandiko mpimbano, ibyo bise inyandiko mpimbano bahereye ku makarita cyangwa se ku byangombwa bari bafite, bamwe babyikoreye bahereye kuri institution zabo. Ikibazo cyanjye ni iki ngiki: ese kuba institution runaka cyangwa se nk'igitangazamakuru runaka cyaha abanyamakuru bacyo ikarita ikozwe nacyo, ibyo bihita bikigira inyandiko mpimbano? Ese ubundi ni uruhe rwego rwemerewe kuba rutanga ibyangombwa by'itangazamakuru kugira ngo umunyamakuru abe yabikora? None ibitangazamakuru byose ibyangombwa biha abanyamakuru babyo, donc ntago byemewe n'amategeko. Ndagira musobanurire kuri icyo ngicyo. Murakoze. Ibambe, umurongo ni wawe. Murakoze Francine kuri icyo kibazo. Ngira ngo hano ikibazo kirimo cyangwa se wavuga cyagiye kibaho no gutandukanya ibintu bibiri mu by'ukuri bitandukanye. Ikigo cy'itangazamakuru gishobora gutanga ikarita y'akazi umukozi wacyo, umunyamakuru kandi gifite uburenganzira. Ni ukuvuga ngo ikinyamakuru runaka cyangwa ikigo cy'itangazamakuru runaka n'igiha abakozi bacyo, buri wese muri role ye, niba ari reporter, niba ari cameraman, niba ari iki, bakamuha ikarita y'akazi, nta kibazo. Ikarita y'akazi igatandukana n'ikintu cyitwa ikarita y'itangazamakuru. Ikarita y'itangazamakuru cyangwa se press card, iyo itangwa n'urwego rubifitiye ububasha, bitewe n'aho uwo muntu akorera n'igitangazamakuru
uwo ari we n'igitangazamakuru ashobora kuyihabwa n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura Rwanda Media Commission, ngendeye kuri media law ariko bivuga, ndetse hakaba n'abantu itegeko riteganya ko barihabwa n'urwego rufite ububasha, nkeka ko hari abantu bahabwa accreditation na Media Council nk'abanyamahanga baje gukavaringa gukorera umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda, niko bayihabwa. Njye mbona ari ukwitiranya ibintu bibiri. Ikigo cy'itangazamakuru gishobora gutanga ikarita y'akazi, hanyuma Rwanda Media Commission igatanga ikarita y'itangazamakuru. Ubwo rero kuvuga wenda ngo bafashwe wenda ko ngo inyandiko mpimbano ngo batanze ibyangombwa batemerewe kubitanga, ni ukureba ngo aho handitseho iki. Ntabwo nzi ikintu cyanditseho, ariko umuntu ashyizeho logo y'igitangazamakuru cye akavuga ati ni umustafu wanjye, akashyiraho ati wenda ni senior reporter televiziyo runaka, iyo ni ikarita y'akazi kandi yemerewe kuyitanga n'undi yemerewe kuyihabwa. Ariko press card, icyo twita ikarita y'itangazamakuru, bica muri process ya accreditation, bigatangwa n'urwego rufite ububasha. Urumva ari cyo gisubizo nabakoze. Yes, tukiri kuri icyo ngicyo nagira ngo nsobanurire, niba igitangazamakuru gihaye umukozi wacyo ikarita y'akazi kikandika ko akazi akora ari umunyamakuru, ese ibyo bikigira inyandiko mpimbano? Murakoze. Mu by'ukuri iyo ngiyo ntabwo ari inyandiko mpimbano kuri njyewe, ndamutse ari njye uri guca urwo rubanza cyangwa iyo ntabwo ari inyandiko mpimbano, kubera ko ni ukuvuga ngo nk'ikigo kiri registered muri RDB ni urugero, cyangwa se gifite registration certificate ya ARURA cyangwa ya RMC, nkeka ko nta n'umunyamakuru nta n'igitangazamakuru mu Rwanda kidatanga ayo makarita y'akazi kandi kibifite ububasha. Ntabwo ari inyandiko mpimbano kuri njye, kuko uwabitanze yabikoze abifitiye ububasha, agomba guha ikarita y'akazi abakozi be, ariko kandi n'uwayihawe nyine nawe nicyo akora. Aho numva nta nyandiko mpimbano yazamo, kereka wenda ari undi muntu wo ku gasozi utayihawe n'icyo gitangazamakuru cyangwa se wakihimbye, ariko kuri njyewe byagora kugira ngo uzabashe kugaragaza koko ko yari inyandiko mpimbano igihe cyose kuko yatanzwe n'ikarita y'akazi. Murakoze cyane. Ibambe habaye hari ibindi bibazo nka 2 cyangwa 3, twakwiyongeza iminota nk'icumi ko isaha yo gusoza irageze. Ufite ikibazo yakibaza, ntagire uniganwa ijambo. Ndabona Julia afite icyo ashaka kuvuga, yafata umwanya. Ubwo mpise mpinduka mva kuri iyi side ya panelist njya muri mu bandi. Nashaka kubaza abanyamakuru bari hano wari wese wansubiza, cyangwa se aba editors muri hano, icyo twebwe twakora nk'urwego rw'ubuzima kugira ngo biborohere kubona amakuru ajyanye na coronavirus cyangwa se n'andi makuru ayo yose aturutse mu rwego rw'ubuzima. Mubona ari gute twabikora kugira ngo biborohereze akazi? Ni iki twahindura? Ni gute twaba twaritwaye kutari kwiza kugira ngo ubutaha experience yacu namwe izabe nziza kurushaho? Nari nababwiye ibyo twateganyije gukora twebwe, kubategurira footage cyangwa se content tukayibaha. Tubwire niba ari igitekerezo cyiza cyangwa se niba mufite n'ibindi bitekerezo byatume imikoranire yacu iba myiza kurushaho. I will take note of that, hanyuma tuzabikurikiza. Ufite igitekerezo cyangwa icyo ashaka kuvuga ku buryo Minisante yabyitwayemo rwose yatubwira. Kanda unmute, ufate ijambo. Hello? Aha. Reka wenda mpitembera kuri icyo ngicyo nubwo nari maze kuvuga mu kanya. Hari complaint nagiye mbona z'abanyamakuru bagenzi banjye bavuga ko basaba amakuru muri RBC ntibayabone, cyane cyane kuri Julie. Ugana hari ni byiza wenda icyo ngicyo araza kureba uburyo agikoraho. Bakanasabwa kwandika ngo bagaragaze ibyifuzo cyo bifuza kubaza, ntibasubizwe ugasanga biratinze, bifashe iminsi, umuntu arinze inkuru ayikora uko idakwiye cyangwa se arayiretse. Ngira ngo wenda icyo ngicyo bakireba ku bantu baba bagize ubusabe bw'uko bahabwa amakuru,
bakajya bitabwaho bagasubizwa bagahabwa amakuru. Ikindi cyagaragaye ni icy'uko izi nzego z'ubuzima zitabira ubutumire muri RBA gusa, mu bindi binyamakuru ugasanga biragoranye kugira ngo uzamubone. Ndibuka hari ikiganiro Animal igeze gutegura ngo Animal wa Keti Radio, donc gihura n'icya RBA kiri inyuma gatoya nk'iminota 30, noneho ari muri studio ngira ngo ntibanamwifumye ko batari buze ikiganiro cye, umutumirwa ntiyajyayo, kandi mu kanya muri ya minota 30 igeze tumubona kuri RBA yagiye yitabiriye. Rero ngira ngo wenda baza kureba uburyo baha agaciro ibinyamakuru byose, reka nkoresha iryo jambo munyihanganire, ku buryo busa nk'ubungana, kuko byose birakurikirwa n'abanyarwanda kandi amakuru bakuraho yose aba ari ingenzi kuri bo. Murakoze. ngira ngo kuri icyo kintu yaravuze nimugoroba hari umunyamakuru, nubwo mbona atabashije kubana natwe aka kanya, ariko ubwo natambutaga ubutumire hari umunyamakuru wavuze ngo amakuru barayimanye, ngo wari wabona minisitiri w'ubuzima hari ubutumire yitabiriye muri private media kandi atumirwa na RBA, ngo muri RBA iyo atumiwe nyine ahita aboneka. Icyo kintu nacyo ngira ngo Julien yakivugaho, kuko private media iyo zishatse abatumirwa ntago bababona, ariko cyane cyane nk'aba ngaba nka minisitiri cyangwa se ndadeje, icyo kintu kimeze gute Julien? Murakoze, ni faiblesse yacu, ntabwo mu by'ukuri kandi navuze yuko COVID-19 igitangira twari twagerageje kugera ku nzego zose, at least kugeza nko mu kwa kane hagati ntabwo nzi ikinyamakuru cyangwa se igitangazamakuru cyashatse inkuru ku bijyanye na coronavirus kikayibura. Personally ntabwo nkizi, kuko nzi ko twagerageje kugera ahantu hose, wenda ntabwo twavuga ko ahantu hose minisitiri yahagiye cyangwa ahantu hose deje yahagiye, ariko nzi ko ahantu hose twabonye request y'amakuru twagerageje kwasubiza, cyane cyane ku bijyanye na coronavirus. Uyu munsi rero ndabyemera yuko harimo aho twacitse intege, gusa icyo na pledginga ni uko tubikoraho bigahinduka, hanyuma n'abandi bashaka amakuru bakayabona, kandi guhinduka birashoboka. Gusa reka ubwo dukomye n'ingasire n'abanyamakuru baza gushaka amakuru, nabo tubafiteho challenges rimwe na rimwe, ntabwo ari bose, ariko bamwe bajya baza ugasanga biratugoye no kubaha igisubizo cyangwa se mu kubafasha mu makuru baba bashaka kugeraho. Challenge ya mbere duhura nayo ni uko akenshi baza badasobanura neza icyo bifuza, cyangwa se ugasanga amakuru bakeneye mu by'ukuri batari bakwiye kuza kuyasaba mu rwego rw'ubuzima. Ndabaha urugero, umunyamakuru umwe yarampamagaye ejo bundi arambwira ati turashaka kumenya icyo u Rwanda ruri gukora mu kurwanya itabi ringiri abantu banywa. Request nk'iyo ngiyo mu by'ukuri polisi leta ishyiraho, sinzi niba nazita polisi cyangwa se uburyo leta ishyiraho bwo kurwanya ibicuruzwa bimwe na bimwe, ariko ntabwo ibinyuza muri Minisiteri y'Ubuzima. Namugira inama yo kujya gushaka abantu bo muri Rwanda Revenue, kuko nzi ko hari amataxe baplayinga ku bicuruzwa kugira ngo babidekuraje nk'amatabi cyangwa inzoga n'ibindi. Finalma birangira mu by'ukuri abonye neza ko aranambwira yuko amakuru yashakaga mu by'ukuri yasanze muri Rwanda Revenue kurusha uko yari kuyasanga muri Minisiteri y'Ubuzima. Abandi ntibasobanure neza icyo bifuza. Umunyamakuru akaza akakubwira ati ndi gukora ikiganiro kuri coronavirus, ndashaka kuvugana na minisitiri kugira ngo agire icyo abimbwiraho. Ugasanga topic ye iri nini cyane, harimo ibintu byinshi, na minisitiri njya kumwinteresa cyangwa se umuntu ashaka kuvugisha bibashe kumwordona kugira ngo kumorienta kugira ngo amenye ibyo ategura, amenye ibyo ashyira ku murongo kugira ngo abashe gukora interview nawe. Umunyamakuru akaza adafite clear request cyangwa se adafite topic y'ikiganiro ashaka gukora. Ikindi cya gatatu ni ama deadlines. Umuntu akakubwira ati mfite ikiganiro mu kanya saa 5,
nashakaga kuvugana n'ubuyobozi mugira icyo mumarira kandi bakabikubwira nka saa yine ufite marge y'isaha imwe gusa yo kuba warangije gukemura ikibazo cye. Aba bantu uba ujya gushaka rimwe na rimwe bari mu zindi assignments, iyo utasucceedinze kumuha wa muntu yari akeneye muri cya gihe yari amukeneye, abifata nk'aho wamwimye amakuru kandi atari ko bimeze. Ariko ntabwo ari abanyamakuru bose. Ikindi kibazo twahuye nacyo muri iki gihe cya coronavirus biturutse mu itangazamakuru ni ukumisquotinga cyangwa se kumisinterpretinga ibyo umuntu mwagiranye ikiganiro yavuze. Nubwo bitabaye ku banyamakuru bose, ariko kuba umuntu yavuze ikintu runaka wajya kucyinterpreta ukundi bigatuma bigaragara nk'aho yavuze ibintu kandi atari byo yavuze. Nabyo ni ikibazo twagiye duhura nacyo, itangazamakuru muzagikosora. Hanyuma icyanyuma ni icy'uko nyine twagiye duhura n'ibibazo by'abantu bashyira hanze identities cyangwa se imyirondoro y'abarwayi nta consent bafite y'abo barwayi, ugasanga biduteje ikibazo kandi mu by'ukuri bashoboraga kubikora professionally, ntibigire icyo byangiza. Nacyo twumvaga ari ikintu twabasaba gukosora. Ubwo dukosora ibyo tutakoze neza, namwe nk'itangazamakuru namwe mukosore ibyo mbabwiye twabonye bitagenze neza, hanyuma imikoranire ikomeze kurushaho kuba myiza. Murakoze. Bana, tubwire, bavuze ngo urusyo dukome n'ingasire. Kuri izo ntege nke z'abanyamakuru ngira ngo wagira icyo utubwiraho na rekomanda muri rusange. Murakoze cyane. Ntabwo byoroshye, ngira ngo kuri muntu wese n'abanyamakuru birumvikana ko bitoroshye, ariko nyine bisaba kubishyiramo ingufu. Icya mbere wenda gutanga urugero, twebwe nko muri the East African Rwanda Today Nation, iyo tubonye ukuntu abakozi ba leta bitabira RBA cyangwa izindi televiziyo, ibinyamakuru nka New Times, ugasanga biroroshye ukuntu umuntu yabivuze hano, tubibona ko ari ahubwo opportunity ku bantu, ko ari opportunity ku banyamakuru bikorera freelance cyangwa bari independent, gukora inkuru zifite umwihariko, kubera ko uba ukoresheje izindi sources. Akenshi iyo ubonye mu binyamakuru byo mu Rwanda cyangwa usanga byose ari bimwe, kubera ko baba bavugishije umuntu umwe, ugasanga buri gihe nk'ukuntu yabivugaga ni minisitiri, ariko minisitiri aba afite team bakorana. So ngira ngo bisaba ko abanyamakuru bajya bashakisha ukuntu bagira sources ziri diverse. Sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda. Uba ukeneye abantu benshi batanga amakuru. So minisiteri rero ntabwo iri minisita gusa, hari abandi bantu bafite n'ubumenyi bagufasha iyo urimo gushaka amakuru. So ngakangurira rero abanyamakuru be kujya bareba abaminisitiri gusa, hari n'abandi bantu batanga amakuru kandi bafite information, amakuru ari credible. Ariko ibyo bisaba nyine ko umunyamakuru yabishyiramo ingufu, agashakisha abo bantu. Barahari muri za kaminuza zacu, iyo ugiye kureba nk'ubu covid, hari abarimu bo kuri kaminuza y'u Rwanda banditse kuri covid kubera icyo abanyamakuru batabashaka, bakababaza ese bimeze bite. N'ikindi kuri RBC ngira ngo icyo bakora ni gusobanurira abanyamakuru kugira ngo bamenye neza ukuntu icyorezo kiba gitandukanye n'izindi ndwara. Specific kumenya iyo tuvuze ngo pandemic cyangwa iyo tuvuze ngo infectious disease bitandukanye hehe n'indwara wenda nka malaria,
kugira ngo abantu babyumve neza. Impamvu ni uko iyo umunyamakuru agiye hanze agahura n'umuntu wenda w'akabari akamubaza ariko se kubera iki leta twebwe itatwemerera, ntabwo tumeze nk'abandi. Bikenera umunyamakuru kumenya ukuntu covid yandura kugira ngo asobanurire uwo muntu ati urabona akabari ni ahantu abantu benshi bahurira, biragowe kugira ngo abantu bubahirize amabwiriza ya social distancing, ntabwo byoroshye kugira ngo umuntu uri mu kabari yubahiriza amasaha ya curfew. So ibintu nk'ibyo rero byafasha kugira ngo RBC ikorane n'abanyamakuru babyumve neza, bumve icyorezo icyo ari cyo, noneho iyo bagiye muri field bamenye inkuru zifite akamaro n'inkuru iyo uvuganye n'umuntu ukamubwira uti impamvu bidashoboka ni kubera iki n'iki n'iki. Icya nyuma navuga ni uko abanyamakuru bo mu Rwanda bagomba kwegera abaturage cyane, babegere bababaze ukuntu covid yahinduye ubuzima bwabo. Hashize amezi 2 ngira ngo agiye kugera muri 3, hari abantu babuze akazi muri famille, abantu bari muri quarantine. Ese bimeze bite? Byaba byiza ko tubona izo nkuru z'abantu basubiye mu ngo zabo, bimeze bite? Ababuze akazi bimeze bite? Twe kwibanda cyane cyane kuri leta buri gihe. Leta ntabwo yatanze aya makuru, kandi abaturage tubafite baturi hafi. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Ngira ngo nihuse cyane mu munota umwe cyangwa 2, kugira ngo nk'urwego rw'umuvunyi Kajangana Jaime niba nyumva, umuntu afite ikiganiro cyihuta, umuntu afite amakuru yihuta, ese bamufasha iki muri bwa buryo bwa access to information? Murakoze. Sinzi uravuga ikiganiro ushaka kukigirana n'urwego rw'umuvunyi cyangwa ntabwo nsobanukiwe neza. Umuntu ashaka yabuze amakuru runaka bayabamwimye umutumirwa, abitabaje mwakorera intervention mu buryo bwihuse kugira ngo muri ya enforcement y'itegeko ryo kubona amakuru abashe kubona wa mutumirwa cyangwa umuha amakuru mu rundi rwego rwo rwose. Yes, uburyo twakoresha ni nk'ubwo dukoresha nigeze kubabwira kuri case twahandarinze muri iyi minsi yari iri complicated. Icya mbere dukora ni ukureba amakuru umuntu asaba. Iyo wiyambaje urwego rw'umuvunyi nuko biba byari byanze, hari icyapfuye, yuko wasabye amakuru cyangwa se wasabye kugirana n'umuntu ikiganiro akabyanga, akaba ari bwo wiyambaza urwego rw'umuvunyi. Ubwo rero icyo gihe tuza kureba ni iki wasabaga, ni ukubera iki, abandi nabo tukababaza impamvu batakwakiriye. Ni ukuvuga rero icyo twagikemura bitewe n'uko giteye. Niba ari umuntu wumva ko adashaka kwakira umunyamakuru, tumwereka ko itegeko rihari, kandi ko iyo hari itegeko ntabwo ari guhitamo, ubwo itegeko riba ritegeka nyine. Iyo ari umunyamakuru wenda tubona waje mu buryo butarimo ubunyamwuga, nawe tumwereka uburyo bwiza akwiye kuzamo kandi amakuru akayabona. Impamvu bivuga nuko aho tubikoresha birakunda, keretse ahandi umuntu aba asaba amakuru ugasanga ni amakuru kuko mu by'ukuri atemerewe gutangazwa. Murabyumva, ntabwo umunyamakuru agenda yishimye, akenshi yanavuga yuko natwe tubaye ku ruhande rw'abamwimye amakuru. Ariko muri iki gihe gusaba ikiganiro, gusaba kugirana ikiganiro n'umuntu, nibaza yuko hatari izindi mpamvu umuntu yerekana, twabafasha ikiganiro kikaba. Murakoze cyane.
hano hari ibindi bibazo ariko mu minota yagiye, reka mbicemo nihuta. Aimable Twahirwa agize ati mwiriwe, ikibazo cyanjye nagira nkibaza RBC mu bijyanye na gahunda yaba ihari yo gufasha abanyamakuru gukora inkuru zivuga ku bushakashatsi. Ese usibye kubaha amakuru hari ubundi buryo muteganya byaba ari ukubafasha gusobanukirwa neza no gutangaza inkuru ku bijyanye na COVID? Hanyuma Fisto Felix ati mumbabarire nimba simbaze icyo mwabavuzeho, ariko rwose kubona exclusive interview, guha exclusive interview RBA hari abo mbona bitagenda neza. Ibyo ni ibitekerezo sinzi. Okay, yakomeje agira ati hari uburyo nk'ubu turi gukoresha Minisante na RBC yakoresha abantu bakabonamo amakuru rimwe kandi n'ibibazo byose bigasubizwa. Okay, ni Fisto Felix wo muri RFM wenda yavugaga uburyo nk'ubu turi gukoresha Minisante na RBC bashobora kubukoresha abo bayobozi avuga ngo ba interview exclusive wenda ikinyamakuru kimwe gusa, abanyamakuru bandi bose bakabasha kubona amakuru icyarimwe. Icyo ni igitekerezo cya Fisto Felix. Mu munota umwe ko ari 2, Julie sinzi niba wagira icyo ubivugaho magambo make cyane ubundi tugasoza dore iminota yatujyanye. Julie mu kanya yambwiraga ko audio atari kumva neza. Julie mu kanya yambwiraga ko audio atari kumva neza, ariko ibibazo byamugezeho kuko biri kuri chat, wenda naza no kumubaza yuko byamugezeho. Reka rero dusoze iki kiganiro. Icya mbere nuko kigirira umwuga akamaro, abanyamakuru n'abatitabiriye kirabageraho. Ikindi kintu nabibutsa nuko mu rwego rwo kurwanya amakuru atariyo, hari ibisirikira ku mbuga nkoranyambaga, kuri WhatsApp, yaba amafoto, yaba amakuru y'inyandiko, yaba amavideo, aho wabibona ushobora kubidusangiza kugira ngo nanjye ubwanjye ushobora kubinyoherereza haba kuri email, haba kuri WhatsApp, tugafatanya kugira ngo turebe ko kuko ibyo bintu ari ukuri, fact, gucekinga fact kugira ngo tureke ari ukuri, aho kugira ngo ubiryohereze mu zindi groupe tukabanza tukaraka ari ukuri ubundi ukabisangiza abandi. Ubwo rero ngira ngo nshimire cyane Bernard Namata, isaha n'iminota irenga 20. Ni igikorwa gikomeye, mwakoze cyane ku kwitabira ubutumire. Mwakoze namwe cyane. Kajangana Jaime, ndashimiye cyane, ndagushimiye cyane ndetse n'urwego rw'umuvunyi, mwakoze cyane kugira uruhare muri iki kiganiro. Mwakoze namwe Christophe. Reka nshimire cyane Jean Paul Ibambe, ngo iyo hajemwe amategeko itangazamakuru ni wo umuntu ahita yumva cyane. Mwakoze cyane Ibambe. Murakoze, nanjye ndabashimiye. Urakoze cyane Julie Mahoro n'Ingabira, ngira ngo ibitekerezo mwabyumvise kandi mugiye ibyo byose gufasha itangazamakuru, abanyamakuru kubona amakuru y'ukuri no gushaka uburyo arushaho kubageraho, ndetse n'abanyamakuru muri rusange mwitabiriye. Mwakoze cyane. Nyango inama za Bernard, amakuru ntago ari amakuru official akenshi ari igihe tuba tuyakeneye kugira ngo twuzuze ayo dufite. Guha ijambo umuturage ni byiza cyane, kumva uko ibintu abyumva, akabasha kumenya noneho uko byakagombye kuba bimeze ariko ijambo ryamuturutseho. Mwakoze cyane rero, ndabashimiye. Ngira ngo n'ibindi biganiro bikurikiraho nzagenda mbagezaho ubutumire. Nyuma y'iki kiganiro ndaza kuboherereza recording, nishyire naho n'abandi banyamakuru bose bashobora kuyibona, ngira ngo ibiganiro tugiriye hano bizagira akamaro yaba ku mwuga ndetse n'abawukora. Murakoze cyane, mugire umugoroba mwiza.